societe nyarwanda tugegeze kubaha ikiremwa muntu nukuri niyo message nabaha duharanire ubumwe no gushyira hamwe nta kindi kugira ngo dukree ibintu bituma duhangana nkuko nakomeje mbivuga. Ndabwo utarakora subscribe ndagusaba gukora subscribe amakuru aje akajya kugeraho uri mu bantu ba mbere. Igitondo nk'iki rero twanyarukiye Nyamirambo ku rukiko aho rero abantu benshi bari kwibaza se niye myanzuro iri bufatirwe abakobwa ndetse n'umusore umwe babashije kuba bagerageza kuba bahemukira Sandrine. Uyu munsi rero niwe mpamvu niwe twanyarukiye turagenda tubageza amakuru atandukanye turabagezaho imyanzuro iri buze gufatirwa muri uru rukiko. Agashya kaba rero nuko abakobwa batabashije kuba bagera ku rukiko. Turagenda tuganiriza abantu batandukanye batubwira ukuntu babyumva cyangwa ukuntu bari bwumve imyanzuro iri buze kwafatwa mu rukiko. Ikindi rero twabibutsa aho utarakora subscribe ndagusaba gukora subscribe kugira ngo ujye uba mu bambere babone amakuru yacu. This is WTV Rwanda ngende rugamba tete. Nakomeje kwibwira ndagenda nganiriza abantu batandukanye ndagenda mvugana n'abantu windi kumwe na Jihad Jihad umeze gute usaza? Ndaho. Umeze neza n'akibazo. Sha, si neza. Myaka 25 we wayumvise. Nayumvishe nanjye ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye. Wenda aka kanya turi hano ku rukiko nayo twagusanze waruri no mu rubanza ni nk'iyo message aka kanya bahereza abanyarwanda n'abanyarwanda akazi. Societe nyarwanda tugegeze kubaha ikiremwa muntu nukuri niyo message nabaha duharanire ubumwe no gushyira hamwe nta kindi kugira ngo dukree ibintu bituma duhangana nkuko nakomeje mbivuga. Wenda urabivuze ngo dushyire hamwe tugire ubumwe tureke gukree ibintu bituma duhangana guhangana wenda ubona ari iki kibitera nkawe ikibitera ni ukwiyumva abanyarwanda turiyumva ni ukwiyumva kumva yuko inarinjye ni ikintu gikomeye cyane ni ukuvuga ngo nicyo nta kindi kwiyumva. Kwiyumva wenda kakanya abantu bakurikiye wa TV Rwanda murashaka kwita mvuga ati kwiyumva ni iki abantu bese abantu abantu kwiyumva icyo ari kumva yuko nimba umuntu aguhemukiye ukumva yuko hari iki ugomba kwihorera yego kumva ko umuntu niba aguhemukiye ari kwihorera wenda Jihad imyaka 25 nabyo utangije utaranadusuza 25 ni menshi wenda abakobwa nanjye ndi umukobwa wenda wowe uri umuhungu ni igiki wenda byakomeje kugenda bivugwa wenda ntabwo tubizi neza kuba apfuye umuhungu wenda ni iki wabwira abakobwa kakanya ikigaragara ba ntago ari cyo kintu bapfuye kuko urabona ni ubiko biri kose ibyo bapfuye nabo bwabo ntago bari barabivuze ariko iyo bigiyemo ugasanga ntago ibyo bapfuye byitabwa kubera ko nta makuru babifite bashingira kugifita amakuru n'ibimenyetso ya gusa dukurikije kubiri kubera hanze birindi yego abakobwa muri rusange twirinde cyane rwose mwirinde mureke ku ibigare bituma muri buze gupfubirana kwerekana aba boyfriend banyu kubitsanya amabanga ntabwo ngende ibwemeranye nawe uravuze ngo kwerekana boyfriend si ubujiha wenda nawe uri umuhungu uramutse wenda ufite umukopini atakwerekanye wakumva kakubeshye sha ubwo nyine natabyumva zigendere ubu nakwinginga nawe nikugiye kuvuga ni ukuvuga ngo nujya kumwere kuriya nyine akagutera agapapu uzajya kubaza iki ya n'ikindi kigoranye uravuze ikigare buriya Jihad biragoye cyane kuba umuntu yakigendana wenyine niyo mwaba babiri abantu bahita babyita ikigare kuko urumva umuntu mukorana ibintu byose niba avuze ati ngiye gusenga tujyane ni ikigare ngiye aha ku isoko tujyane ni ikigare abantu babona bazabishobora ikigare mvuga hari ni ukuvuga ngo ntabwo twakuraho kubana kuko kubaho ni ukubana kugira inshuti niko kubaho ndetse ni nabwo buzima sibyo niko navuga kuko ntawigira ariko se inshuti iragutwara muke abantu barindwi ntago hari kuburamo umuntu umwe uri buvuge yuko ibintu bagiye gukora atari byo as long as byagenda gute urabona ko bose bahurije hamwe urumva ni umugambi bateguriye hamwe icyo kigaragara so rero bakwiriye kubyirinda urakoze cyane je urakoze nawe rero nkuko nayo genda komeza ngenda nganiza abantu batandukanye aha turi rero ahantu habereye urukiko urumva ko abantu bagiye benshi nta muntu umwe wafashe ino mikoro cyangwa nta muntu umwe twaganiriye wabashe kutubwira ko yabyishimiye ibintu byabere cyangwa imyanzuro yafashwe ntabwo yayishimiye ya igitondo cyiza kuri mwe mwese bakunze ba TV Rwanda ntabwo twe turyama kubera mwebwe mwe mudukunda igitondo rero nk'iki rero twari turi ahantu hari hamaze gufatirwa imyanzuro ntabwo abantu benshi babyitabiriye ntabwo abantu benshi baremeye kwinjiramo ariko twe twababaye ubu rero turi kumwe n'umusore waramutse neza bro ngaramutse meze neza cyane ya turakomeye imana ishimwe amina ya watangira babwira abakunzi ba TV Rwanda okay nge banyita amazina yanjye ni Chika Ismail ya nkanuye hano mu Nyakabanda Chika Ismail ya atuye mu Nyakabanda Chika Ismail tugusanze hano Nyamirambo ku rukiko waraje kumva imyanzuro umaze kumva imyanzuro ntabwo bitinze kuri uri kwiyumva gute ku
kuri nje uko ndimo ndiyumva nyine imyanzuro y'urubanza bayitugejeho kubakatiwe abakoze icyaha nyine bakatiwe imyaka 25 gusa ariko 25 ni myinshi kuko ugeranyije n'abantu bakoze icyaha bose suko bakoze ibintu bimwe haru washizeho timwe kuri icyo kintu harabaye haru wajeje kureba gusa nyine amakosa bangi nabangi bakoze nuko bategeze batanga amakuru ngo yagaragaze nyine gusa nyine urumva bangi nicyo kintu bose bagendiyemo nyine gose imyaka bahaye imyaka imyaka ariko gusa nakundi gwe rumwanzu urukiko nyine tugomba kubyakira urana ko nyine bashize n'amafaranga ngomba kuzatanga n'amafaranga menshi cyane ariko n'ukwigomwa nyine tubana kuzayatanga gusa nakinyiye n'inshuti z'abavandimwe nyine no kubasabira aho bagiye gusaba bagiye nyine tuzabageraho harimo inshuti harimo abaturanye harimo abavandimwe ariko byo byose nyine tugomba kubyakira bwa ikintu cyose burya hari impamvu n'impamvu cyacyabaye ndabona amarira y'umugabo atemva ajya mu ndari ko ndabona mu maso amarira arenda kuza birababaje cyane umva birababaje pe kubyakira byanditswe ariko nakundi tumuntu agomba kubyakira ya wenda urabivuze cyane ati imyaka bakati ni myinshi birababaje cyane naho ndabona no kubyakira ni nk'iyi message waheza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi gusa message natanga kuba tukurikiye cyangwa se ku banyarwanda bose muri rusange byibuze nimba koko turi abantu nanjye ubwanjye uvuga ngandi umuntu ahantu habereye icyaha cyangwa se ikindi kintu runaka icyo nabwira abanyarwanda twirinde akantu k'agakungu akavuye mu banyarwanda ko kenshi na kenshi usanga bya bigari by'abantu tugenderamo cyangwa se imyitwarire igiye itari myiza byose tubigabanye ibingiye nyine bitubera isomo ko harimo abatakoze icyaha ariko cyakigari kikagaruka cy'abantu byibuze icyo kigari tukirinda nyine kandi twubure ko habereye icyaha byibuze tube aba mbere mu gutanga amakuru kubujya amakuru niyo yibanze urumva benshi muri bari yabaze kudatanga amakuru bityo nabwira abanyarwanda dushikare cyamere twihutira tutanga amakuru ariko tunirinda cyakigari cy'abantu kuko akenshi ibyo yinda bitugaruka ya wenda urabona nawe turi hano uravuze ikigare muri make urabizi ko twese nange wenda umuntu ashaka kugira nari wenda ari ikigare abantu bamugenda n'abantu bamukorana ibintu bisanzwe wenda ukavuga ati gutya na gutya ndakora iki ndafata iki ikigare wowe kuri wowe wenda watanze inama muri rusange ni igiki wenda ikigare abantu birinda ikigare cyane bibabwire neza babyumva ikigare mvuga nyine so na example ndi inshuti yawe kuko ndi inshuti yawe rinduze yuko inyimanya ari izindi inshuti nyine bibusanga kenshi kuko turi inshuti nge nawe twapanze ubwambi kuri ikintu runaka sibyo ngamba kuri ikintu runaka ngo hari abandi ku ruhande b'inshuti zacu weshi dushoka dushize mu ndimbuti twa timu y'abantu batatu kumva yo timu y'abantu batatu niki tujye guhamagara n'abandi sibyo cyangwa se turi babiri ariko abo abantu baje gushongera muri cyakintu turimo nge nawe icyo navuga ni ikigare cyangwa se ugasanga example ugero wenda sibyo ndomizelma senywa inzoga sibyo nabo ndi nge ndago mwinzoga ariko usanga byibuze ndahantu hari abantu bari kunywera inzoga sibyo ndije nagera kese cyangwa ihabera n'ishyi runaka ntabwo ari munsi ko nge na nzoga nigezemo sibyo twese badutwara ko twari turi aho ngaho ubwo nicyo kigari nyinshi ase kuvuga wakoze cyane rero twari turi kumwe n'uyu musore turagenda tugana n'abantu batandukanye turagenda tubabwira byinshi cyangwa tugana n'abantu batubwira uko imyanzuro bayakiriye ndi kumwe n'undi muhungu rero nawe wari wibereye mu rubanza wiriwe neza bro cyangwa waramutse neza izuba ryacanye niyo mpamvu nabivuze ngo wiriwe neza amakuru meze neza ndashimana wowe umeze gute njye mfite agahinda kweri ndababaye njye mfite agahinda kenshi kubera igihano gihawe abana b'abakobwa mu by'ukuri imyaka 25 urayitekereza ugasangana u Rwanda ruzaba rugeze ukareba muri 2045 kasangana ibintu bibabaje kuri nge ndumva mfite kiniga yego barakosheje ariko nanone igihano bahawe kirakazi urabivuze ngo barakosheje igihano bahawe kirakazi ni n'igice bavuga ngo umuhungu urababaye bibiranagaragara no mu maso niye message wahereza abana akakanya bakurikiye White TV Rwanda mbo message nahereza abanyarwanda bakurikiye White TV ikintu cya mbere bagomba gukora ni ukwirinda icyaha n'ikintu cyose cyagushyira mu cyaha kubera ko aba bakobwa iyo bataza gukora iki cyaha bakoze ubu natwe bameze nkatwe bari hano hanze bari kwidegembya bafite ubuzima bwabo basanzwe babamo badafunze ariko ubu kugeza uyu munsi barafunzwe kubera bakoze icyaha ikintu rero nabwira abana amategeko arahana kandi ahana buri wese atitaye kuko umuntu asa cyangwa se kubyo atunze ikintu nge natangamo inama ku rubyiruko cyane cyane uko bari abajene bafunzwe n'urubyiruko nibirinda ibyaha
birinde ibiyobyabwenge izo nzoga kuko nanone ntago uzakora icyaha ugiye kuvuga ngo wari wanyweye ibiyobyabwenge ngo nibyo byatumye ukora ibyo ngibyo kandi mu by'ukuri wabinyweye ubizi ko nyina ari ibiyobyabwenge mu by'ukuri nakurikiranye urubanza rwabo numva bose bavuga ko babitewe n'inzoga ubwo hagata ngo harimo n'isomo ryo kuba umuntu wese yagendera kure ibintu by'ibisindisha n'ibintu by'ibiyobyabwenge wanabinywa ukagerageza kwikontrola ukanywa ibitari butume ugera kuri rwa rwego rwo kubura kontrola ugakora amakosa kuko ndakeka iyo baza kuba batasinze baza kunywa nka kafanta iyo baza kunywa nka kafanta uvuze neza ntago bari gufata ura mwanzuro wo gukubita ura mukobwa ngo banamwogoshe kuko bari kuba bafite ubwenge cyangwa se iyo baza kunywa ariko bakanywa mu rugero nk'uko tubishishikarizwa ndakeka batari gukora kiraha kintu wenda abakunzi ba White TV Rwanda amazina yawe yatwibutse mbongewe nitwa Shumbusho Jean Claude ntuye mu murenge wa Gatsata ariko urubanza rw'aba bakobwa narukurikiranye kugeza uyu munsi naje nzindutse hano ku rukiko ngo numve icyo babakatira mu by'ukuri nge numvaga biri bugende neza wenda bagakubitwa nk'iyo myaka nk'itanu kuko baranaba baracyara abana bangana natwe n'urubyiruko ariko imyaka 25 ni nko gukorera ibuye ry'ibiri ijana aya yo Jean Claude na ati imyaka 25 ni nko gukorera ibuye ry'ibiri ijana kandi Jean Claude naravuze ske turubyiruko turi imbaraga z'igihugu twe nitwe bambere bakwiye kwira mu maboko mu mifuka bagakora Jean Claude wenda turimo dusoza giri yindi nama wahereza abantu muri rusange inama nahereza abantu muri rusange bakurikiye White TV icya mbere ni babe bize mu kazi sibyo umuntu naba bize mu kazi akaba bize mu kintu kimufitiye inyungu ntagazabona umwanya wo gutekereza kugira gukora ibibi iyindi nama nagira cyane cyane abakobwa nibumve ko ibyiza biri imbere nimba ufite umushuti ukabona undi mukobwa bari kumwe wihita ufata umwanzuro wo kurakara banza utekereze ko nubwo uwo mushuti ahari Imana yari yamuguhaye yaguha n'undi kubera ko buriya intandaro ya byose n'uriya musore uriya mukobwa atabaje gutekereza ko nk'uko bahuye ndakeka yavutse atamuzi bamenyanya akuze rero yari kuzabona n'abandi mu by'ukuri abantu bariho nimba umuntu agukoshereje akaguca inyuma cyangwa akajya mu bandi umwanzuro si ukujya kureba wa wundi ngo umugire nabi umwanzuro ni ukwishyira mu mahoro ukumva ko nk'uko wabonye uwo uzabona n'undi urakoze cyane Jean Claude rero